abakurikiye n'abakunda Leading TV nongeye kubusuhuza. Niba utarakora subscribe, reka nkwibutse. Kora subscribe maze ubane natwe. Mu mwaka w'2017 ukwezi kwa kabiri, ubwo Perezida Inshuti Magara ya Afrika Mfaransa, France Afrique, Emmanuel Macron yasuraga igihugu cya Senegal, imbere y'itangazamakuru mpuzamahanga muri icyo gihe ari kumwe na Perezida Macky Sall, yakomoje kuko abona hazaza h'uyu mugabane w'ubutaka bukungahaye ku ntunga butaka kandi ubereye ubuhinzi, maze avuga ko udashimwa kabiri ko ahubwo niyo politiki y'ubuhinzi y'uyu mugabane ikomeje gushingira ku miterere y'ikirere ntaho gana. Afurika y'Iburasirazuba ikunze kwibasirwa n'imiyaga ikomeye cyane cyclone n'imyuzure. Ubutayu muri Afurika y'Iburengerazuba ahagana mu majyepfo y'ubutayu bwa Sahara, izi ngorane zose zidindiza iterambere ry'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi, dore ko ari nabyo biza ku ruhembe mu mibereho y'abatuye mugabane. Ingingo igaragaza ko abanyafurika babarirwa mu mamiliyoni nta mutekano bagira mu mirire. Raporo ya Programme Alimentaire Mondiale PAM y'umwaka Emmanuel Macron yagenderagaho igihugu cya Senegal mu mwaka w'2017, umuryango mpuzamahanga wita ku mirire igaragaza ko abanyafurika bagera kuri miliyoni 237 batuye muri Afurika y'Amajyepfo y'ubutayu bwa Sahara bagezweho n'ingaruka z'imirire iri hafi ya ntayo. Birihutirwa cyane ko politiki y'ubuhinzi igomba guhindurwa mu maguru mashya, hakigwa uburyo ubuhinzi bwakorwa hatitawe ku ngaruka y'ikirere iyo ari yo yose, n'ibikorwe mu maguru mashya. Iri ni ijwi rya PAM. Uyu munsi turagaruka ku nzara zikomeye zashe igihugu cy'u Rwanda mu mateka ndetse n'impamvu. Bitewe n'uko igihugu cy'u Rwanda nacyo giheye ku mugabane ubwirwa Afurika, bigaragara ko inzara yogoje iki gihugu nazo zatewe ahanini n'ihindagurika ry'ikirere. Ibi ni ukuvuga izuba ryinshi cyangwa none imvura nyinshi. Inzira zamenyekanye kandi zahitanye benshi ni Kijugunya, Ruyaga, Rwakabaga, Rumanura Imbaba, Gakwege, Rwakayihura, Ruzagayura, Matemane, Gahoro na Rudakangwa Imishanana. Nifashishije urubuga www.wikirwanda.org, inzara yiswe Ruzagayura yabaratangiye hagana mu kwezi kwakira k'1943 hari ku ngoma ya Mutara wa gatatu Rudahigwa. Iyi yayogoje uturere twa Nyanza y'ubu, Kibungo na Astrida ku murwa mukuru w'ubwami bw'u Rwanda. Mu mateka hakaba hari mu karere ka Huye ubu ngubu. Iyi nzara yatewe n'amapfa yamaze imyaka ibiri kuko yatangiye mu kwezi kwa Nzeri umwaka w'1942, yongera kubaho nyuma gato y'itumba ry'umwaka w'1943. Si amapfa gusa kandi, Ruzagaro yatewe n'igabanuka ry'ibiribwa ryaturutse ku ndwara y'ibirayi yitwa mirdu ndetse n'indwara y'ibishyimbo yitwa kortofila n'indwara y'ibijumba yitwa rizoctonia. Ibi byari ibiribwa by'ibanze by'abanyarwanda b'icyo gihe. Iki gihe isi yari mu kaga k'intambara ya kabiri y'isi. Ingingo igaragaza ko iyi ntambara yongereye Ruzagaro ubukana bitewe n'uko abanyarwanda bagombaga gutanga umusanzu kuri leta nkuru ni y'Ababiligi yari ihanganye n'ingabo z'ikirangirire Adolf Hitler mu ntambara y'isi yose ya kabiri. Uwo musanzu abanyarwanda basabwe bagombaga gutanga inka, ibishyimbo, amasaka n'amashaza byo kugaburira abasirikare b'Abanyekongo. Usibye ibiribwa n'amatungo, umusanzu w'abanyarwanda kandi muri iyo ntambara wari ugizwe n'imirimo y'agahato yarimo guharura imihanda, kubumba amatafari, kwikorera imizigo y'abakoloni, gukora mu birombe bya zahabu na korta no guhinga ibireti byakoreshwaga mu gutunganya umuti w'ica udukoko ariko ntukoreshwe mu kwica udukoko twaribasiriye iyo myaka. Gusa bitewe n'ubukana iyi nzara yari ifite mu kurimbura abantu, Ruzagaro yagiye ihabwa utubyiniro twinshi bitewe n'agace igezemo. Ruzagaro igeze mu ntera y'amajyepfo y'ubu yagumye kwitwa ityo Ruzagaro. Igeze mu duce tw'Iburasirazuba bayitazira Rujukundi, Rwa Nyirarushenyi na Rwakigebuye cyangwa se Rwakabetizi. Igeze mu majyaruguru y'Iburengerazuba mu duce nka Gisenyi na Ruhengeri itazirwa Rudakangwa Imishanana, rugaragaza abadakekwa na Nyirahuku. Mu majyaruguru rwagati mu gihugu iyi nzara yaje kwitwa Matemane, naho mu majyepfo y'Iburengerazuba muri teritwari ya Kibuye yitwa Gahoro. Muri utwo duce twose aho yagaritse ingogo ni mu majyaruguru no mu rasirazuba ndetse no mu majyepfo y'igihugu. Ubutaka bwiza, ikirere ndetse hakiyongeraho kuba uduce twa Cyangugu twari twegereye Kongo Mbirigi ku buryo itari kugira ikibazo cyo kubura ibiribwa. Ingingo ebyiri nyamukuru zigaragaza ko iki gice kitigeze gihura n'inzara iyo ari yo yose. Iki gice cyacitse ku icumu ry'inzara cyagiye cyakira indembe zivuye mu zindi ntara twavuze haruguru zakozweho n'iki cyorezo ya Strida ndetse no ku Gisenyi. Mu gihe cya Ruzagaro uduce tw'imisozi ihanamye, uduce tw'ubutaka busharira n'uduce turangwamo n'isuri nitwo twahangayitse cyane kurusha utundi. Muri utwo duce kimwe n'ahandi abaturage barazahaye ku buryo benshi bamaraga iminsi iri hagati y'ibiri n'itatu batariye. Abenshi baheberaga urwaje ikabahitana. Abaryaga nabo ntibavanguraga kuko banyunyuzaga imizi y'insina cyangwa se inguri, imizi y'ibiti n'umutsima uvuye mu ifu y'ibibabi by'igiti cyitwaga barakara. Iyo ndyo idasanzwe itari imenyerewe irashinjwa kuba ku isonga kuko yaragoye igogora rya benshi ndetse ikabahitana. Mu mizo ya mbere abari bafite agatege barasuhukaga bakajya gushaka aho bakura ikibaramira cyangwa se aho bagurana ibikoresho byabo ibiribwa. Urebye ku ifoto benshi wasangaga barananutse mbese bakitwa ingarisi kubera ko imibiri yabo yabaga isigaye ari nk'igikanka. Izo ngarisi kimwe n'imirambo y'abitabye Imana biri mu byari biteye ubwoba muri icyo gihe. Iyo mirambo yakunze kugaragara hafi y'imihanda, mu mirima, mu mashyamba, ku
ku nkengero z'inzuzi ndetse n'ahandi. Ikibazo njye nawe twakwibaza nk'ubwami bw'Ububiligi ni iki bwakoze ngo buramire imbaga yicwaga n'inzara ku mubare utari warigeze kubaho. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa n'abatware be babyifashemo bate? Abamisiyoneri basomye misa barabatiza bakora no ku kimenyetso cy'umusaraba gusa. Usibye impfu kandi n'inzara ni iki inzara n'izengaruka inzara yagize ku muryango nyarwanda bw'icyo gihe? Abamisiyoneri ntibarebereye bagobotse izo ngorwa zishyirwa mu nkambi zirondorwa zirakira babishishikarijwemo n'abategetsi b'abakoloni ndetse n'umwami n'abatware. Ubwo guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine n'ine rubanda ihinga ibishyimbo, amashaza, ibirayi, imyumbati n'ibijumba. Kubera ko uburumbuke bw'imvura yaguye mu buryo buhagije, umusaruro wariyongereye, ibigega byongera guhunikwamo, abari barasuhutse baragaruka mu ngo zabo. Kuva ubwo abamisiyoneri bahagarika gutanga amafunguro, inkambi z'ingari zifunga imiryango. Bigeze muri Nyakanga uwo mwaka, abategetsi b'abakoloni bahagarika kohereza amakamyo y'ibiribwa mu Rwanda, maze mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine n'ine hatangazwa ko inzara ruzagayura ibaye amateka mu gihugu. Gusa nubwo iyi ruzagayura yari imaze umwaka umwe gusa, niyo yahitanye umubare munini nk'uko raporo ngarukamwaka y'abamisiyoneri yanditswe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itatu n'icyenda ndetse n'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine n'itanu yavugaga ko u Rwanda rwatakaje abantu bagera ku bihumbi magana atatu ndetse n'ababarirwa ku bihumbi mirongo irindwi n'itanu bava mu byabo basuhukira mu bihugu by'abaturanyi nka Tanganyika, ariyo Tanzania y'ubu, Uganda na Kongo Mbiligi. Iyi raporo ntishidikanywaho kuko abamisiyoneri bayihabwaga n'abatware, nubwo nabo bivugiye ko bibagirwaga kubara umubare w'abagore, abana n'abasheshe akanguhe bahunze icyo cyago. Ingingo igaragaza ko imibare yavuzwe haruguru isaga. Simfu gusa icyo cyago ruzagayura cyateje kuko ubujura bukabije mu turere twose tw'u Rwanda, by'umwihariko twari twarayogojwe na ruzagayura kandi bugakorwa n'ingeri zose z'abanyarwanda barimo abana, abagabo, abagore, abafundi, abakozi b'abapadiri birara mu mirima ya rubanda badukira ibiribwa mu bubiko bw'abamisiyoneri mu ngo z'abaturage n'ahandi hantu henshi. Mu turere tumwe na tumwe tw'u Rwanda nko muri teritwari ya Gisenyi, ubujura bwafashe indi ntera kugira aho abaturage batatinyaga gutega ku nzira bagenzi babo bavuye gukora kuri za misiyoni, bakabagusha mu duco cyangwa se ambush, maze bakabambura utwo bakoreye. Ibi byateje umutekano muke mu gihugu, havuka urwikekwe n'umujinya mu Banyarwanda ngo ahanini uwo muranduruzi waturukaga ku bukarihe bw'inzara no ku buremere bw'umusanzu wakwaga n'abakoloni. Muri uwo musanzu niho habarizwaga imirimo y'agatunambwene, abanyarwanda bagakubitwa ikiboko buti. Ibi byatumye bijundika abatware, n'abatware bakubitaga abaturage ikiboko baraharwa. Urugero ni umutware rwa Togo ku ikubitiro wo mu Buganza na Simoni Nyiringondo wo mu Mirenge. Aba bombi kandi ntibaciriwe inkoni izamba kuko bahanishijwe kunyagwa inka zabo bazira kwanga gukubita abo bayoboye cyangwa se ngo babakoreshe mu bundi buryo bukarishye. Aba batware bavuzwe haruguru barakariye cyane Ababiligi kubera ibyo bakoreshaga, babona ko ngo guhohotera abayoborwa. Si ibyo gusa kandi kuko Abanyarwanda barakariye abamisiyoneri kubwo kunanirwa kubavugira babashinja imikoranire iziguye n'Ababiligi mu gukarishya imibereho yabo. Ibi byageze n'aho Abanyarwanda bifuza guhindurirwa igihugu kibakoloniza aho gukomeza gukonizwa n'Ububiligi. Nuko bamwe muri bo batangira gutekereza kurwanirira ubwigenge n'ubusugire bw'igihugu cyabo. Nahaga dusoresha iki kiganiro ku mateka y'inzara yiraye mu Rwanda ikararika imbaga nini ku ngoma y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ibitekerezo byanyu kandi tuba tubikeneye byanze bikunze. Ushaka kuduha igitekerezo waduhamagara kuri telefoni zigendanwa 0785848419 cyangwa kuri telefoni igendanwa nanone 0785613881. Umva kandi usangize ibiganiro bya The Link TV ukanda ahanditse subscribe. Ibiganiro byacu ni akagaruka. Murabeho kandi murakarama.